intambara, amakimbirane ya ba nyirabukwe n'abakazana babo, imiryango migari n'amabelle famille. Ikaze ku isimbi rya Yesu TV, muri kumwe nanjye isimbi rya Yesu, coach, counselor, mentor, motivator. My family, my first ministry. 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 Urakoze cyane. Umunsi tugiye kureba kuri sije nziza ikomeye iri sensible, birashoboka ko bitakubayeho ariko uzi umuntu byabayeho, amakimbirane aba hagati y'abamabukwe, y'ababelle-sœur bari mu kazi, umuryango n'undi ugasanga bafitanye amakimbirane. Tugiye kurebera hamwe ese bituruka kuki, biterwa n'iki, bapfiki impamvu za hafi cause media nk'izisanzwe nyine tureba kwabata abantu baranzira baranyanga, ariko turaza no kurebera hamwe impamvu ya kure mu mizi. Turaza kwiga kino kibazo mu mizi niturangiza turebe n'ukuntu twakikosora cyangwa se twabana nacyo. Murakoze cyane. Muri kumwe nanjye nyine isimbi rya Yesu, kandi ndabashimiye subscribe mukomeje gukora, ndabashimiye share muri gukora, ndabashimiye ko mukora like, ndabashimiye kubwa comment, ndashimira Abarundi cyane bari Burundi cyangwa handi hano nije imbere, ndashimira Rose Iribagiza n'abandi bantu bakomeye muhora mushiraho comment. Nanagusaba nawe ukuri niwumva hari ukuntu ufashijwe ushireho akantu ka like, juste encouragement. Birashoboka ko wumva ibiganiro tukugezaho ari byiza, ushobora kugira gushimira. Ni umuco kandi ni ubumuntu. Niba umuntu ari gukora neza kamame wari ukwiye kumushima, ni byiza. So ndabashimiye ko mugenda mubikora. Umunsi tugiye kwiga iyi sije iri très sensible. Mu buzima busanzwe bapfiki, tujya kumva twumva ngo intambara ziri hagati mabukwe, kubera ko byamaze no kuba bisa nkaho ari nk'ireme. Umukobwa, hari abakobwa bamwe bajya bavuga bati njyewe Imana izamfashe nzabane n'umuhungu utagira mama we. Mwimagine amakimbirane na n'imyumvire igeze ku rwego aho wifuriza mugenzi wawe kubaho adafite nyina. Vraiment mama w'umuntu ni ikintu gikomeye. Wakifuza ko areba ibibondo byawe, areba ibirori byawe, akakubona uri umugabo cyangwa uri umugore, akazaterura abana abuzukuru be. Twese ni imigisha tuba dusaba Imana, kandi ni umugisha kubona abuzukuru ndetse n'ubuvivi. Ariko noneho muri iki gihe hari ubwoba butuma abakobwa, abahungu bafite ubwoba bw'amabelle famille, surtout ku bakobwa, kuko ikibazo gifite abamabukwe ba nyirabukwe b'abantu ngo nabara mu kazi bawe, ku buryo umuhungu asigaye aza gutereta umukobwa akabanza akamaze ufite mama, ufite bashiki bawe, ikaba n'impamvu ituma arya planche cyangwa bamubenga. Umukobwa yanga kubana n'uwo muntu, ese ayo makimbirane nayahe? Ubundi se bapfiki, niki gituma utaranagira no mu rugo ukishyiramo mabukwe utaranabona? Nturabona umugabo ariko uri urifuza ngo cyampa umugabo utagira nyina, utagira bashiki. Ni ukuri ni ubugome, ni ubwoba ufite. Umunsi tugiye kwigira hamwe impamvu ibitera, hanyuma ubwoba ushire, turebe n'ukuntu twabana nabyo. Ubusanzwe bapfa imyumvire, niko natekereje, ariko ndaza kubibabwira neza. Bapfa ko bamabukwe ngo baza gutanga amategeko mu rugo rw'umwana we, agahora kwa kundi ababyeyi ahora abona umwana we ko ahora ari umwana. Noneho en plus de cela, umwana w'umuhungu kenshi kuva no mu muco no mu mateka ni we mutware, ni ufite izina ry'umuryango, ubwoko n'ubwe, ni we uje kwagura umuryango. Kwa hanyuma mama akomeza arebera umwana we mu kuba umwana we, akaza agatanga amategeko mu rugo rw'umuhungu we. Ivaze mwashyize hano ntabwo ariho igomba kuba iri, niko umukobwa wanjye, umuhungu wanjye wamugaburiye neza, iwacu ntabwo turya gutya, iwacu ntidutegura gutya,
kamema mwumva ko kantu kuntaraga stress umumama uza gutanga amategeko mu rugo rw'umuhungu we yagusanga uyambariye koko muko wambaye gutubwo kandi uri mu rugi wawe muri bridal shower barakubwiye ngo uje uba sexy ntukaje wambara ibipira bya malaria turwanye malaria na za zindi tujya twamagana wakwambara sexy nabo mabukwe na belle famille bati muhungu wacu yarongo inshinzi uyone ukuntu aba yambaye mu rugo so noneho ugasanga ni intambara nzabyambara ryari ko mabukwe bari mu rugo bashikibe bari mu rugo noneho ugasanga bibaye intambara aba mama aba mabukwe bajya gutanga amategeko mu rugo bashikibe umugabo nabo bakumva ko ari banyiri urugo baje gutanga amategeko baje gutwara ibintu biri mu rugo akantu kose yakunze kubera ko ari mu rugo rwa musaza we agahita agatwara twavuze ko harimo n'imyumvire harimo n'amashyari ajyabamo mu miryango muri belle famille cyangwa abama bukwe na baramukazi n'umukazana wabo amashyari uriya ntabwo ameze gutya uriya ameze gutya afite ibi undi ntafite ibi ari ibindi bintu abantu bapfana ubukene kenshi ujye usanga ari ubukene kuko abasangira ubusabitana ibisambo usanga basa nkaho batekereza ko ibintu bigiye gushira haje undi muntu kandi disi baba bashaka ko umusaza wabo abyara agira umuryango ariko muramukazi niwe kibazo waje kumukura mu bantu aje rimwe na rimwe ukamusangana n'ingeso rwose bazi ariko ingeso zose na comportement za musaza wabo z'umuhungu wabo bagahita bazitirira mu kazana ni intambara ki iba hagati y'umukazana na nyirabukwe ikintu kiraho hagati ni igiki muri make turaza kukibona harimo amashyari harimo inzangano abantu basanzwe bagirana inzangano tu simplement ubugome inzangano zidashira amagambo ngo yavuze ibi harimo urwikwekwe urumva rwo kuvuga ngo bwaje agiye kudukura muri position twari turimo yajyaga duha Minerva none ntabwo akiduhaye urwo rwikwekwe ruhoramo hakabamo n'ikindi kibazo cyo kunegurana urumva utwara twuriya mukobwa urabona udusatsi twe tw'utujwiri urabona umuhungu wacu baramuhenze urumva twatubazo turaho turi ngo yaramuhenze mukobwa wacu ni mwiza umuhungu wabo ni mubi baramuhenze twebwe twize ku mashuri aya n'aya ariko bari yabize ku mashuri ameze gutya donc conflit ya education famille imwiti twe twareze neza indi famille ati bari barezwe nabi hakabamo ikibazo cy'uburere mentalite z'ahantu abantu bakuriye muri ibi bibazo twagiye tugira by'ubuhunzi by'amateka twagiye tugira by'ubukene isu development hari ukuntu ubukene ububamo bukagera mu mutwe no mu bitekerezo bigatuma uba muto ukaba na gito ubu mukene ariko ukaba n'umutindi kandi ubundi mu buzima busanzwe inyangamugayo imfura ni umuntu urya ibyo afite akanyurwa ni umuntu utagira ipupa ariko ikibazo kiba gihari cy'intambara hagati ya belle famille ya mabukwe n'umukazana n'abaramukazi akenshi aba ari ako kantu ko kunegurana amureba atishimiye ko aje kwagura umuryango ahubwo amureba ashaka kumusotora ahera ku nzara ku mano areba amaguru areba mu mavi iyi nzobe yaba inzobe ati si inzobe niye bwite yaritukuje waba igikara ngo mbega kakara kabi waba mugufi mbega kagufi waba muremure mbega ko nari muremure yaje kumanura imvura tukugasanga nta kintu na kimwe mukazana waza imbokoboko gusuhuza mabukwe ati ni guturiya mukobwa aza nta kintu azanye waza ubizanye ati nta wamenye ibirimo ese aje kwigura kazi kwipendekeza ukibaze se ni ryari mabukwe n'abakazana n'abaramukazi bamerana neza urumva turavuga igihe hari ikibazo aha ntabwo turi buhakane ko hari imiryango rwose y'imfura mabukwe akubera mama baramukazi bakubera bakuru bawe na barumuna bawe icyo kintu rwose kibaho
ntabwo tushobora gufata umwanya ngo tuvuge ngo iteka mura mu kazi ni mubi iteka mura mu grammar no mabukwe iteka ntago ari mubi oya aha turi kuvuga igihe aba mubi yabaye mubi ariko ubundi mu busanzwe wowe uri kundeba nta kibazo ntugira ikibazo wowe uri mfura rwose uri mabukwe mwiza uri umukazana mwiza uri belle sœur mwiza hanyuma hakaza kubaho ubugome abantu bisanganiwe akaza kubamo ubusambanyi ndibuze kubabwira muri cause mu mpamvu bwite ariko ubusambanyi buraho bw'ubushurashuzi umugore aho mu muco kera yari umugore w'umuryango aje kwagura umuryango ndaza kubibabwira neza hakabamo agakungu umukazana kaza kubera kutamenya akabanza kagirana agakungu na nyirabukwe n'abara mu kazi be bakinjiranamo cyane tubanga twinshi agakungu kavuwazinaje ko gukomatana cyane no kuhararana cyane noneho kagakungu kakazabaviramo kwangana no gushwana burundu akaza kuzamo n'agasuzuguro agasuzuguro ka kandi k'imiryango k'amateka abantu bakera babaga baturanye baziranye kwa kana kamubashyingira gute bariya batindi buriya rakenye uriya ntabwo ari ku rwego rwacu abandi nabo ngo ntari ku rwego rwacu uriya mukobwa turamuzi yigeze gukundana n'umuntu n'uyu yigeze kuryamana n'abakana ka nonaje kutubera umukazana you know ibibazo bikaza ni ibyo bibazo biba biri aho hagati ko ntago umuntu apfa kureba umuntu ngo amwange ariko Bibiliya yo ikavuga ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umufasha we akaramata mu buzima busanzwe hagomba kubaho gusiga hagomba kubaho ko hari ahantu umuntu ava umuhungu ava mu bwana akaba umugabo akabona umuntu akamubenguka nubwo ndibabwire muri cause lointaine ko hari igihe umuhungu kera ntabwo yikundiraga ni sebukwe wajyaga murambagiriza n'abandi bantu bamugore bamaze kumwigaho ariko mu buzima busanzwe Imana yaremye ko umugabo abona umugore kandi umugabo agasiga se na nyina gusiga ako kantu ni keza agasiga akabana n'umufasha we akaramata niko mwitangiriro havuga ni kuvuga ngo ikibazo kiba iyo umuhungu atasize akiri attached akiri kumwe naba akifunze cyane kuri nyina na bashiki be asa nkaho agiye kuviraho indimwe uriya muntu wundu bajemo it's like nkaho yakavuze ngo twajwemo kandi ari umugore Imana yamuhaye so harakan icyanditswe nkunda mu itangiriro Rebecca igihe kimwe uriya muhungu wa Sara na Abrahamu Isaka akuze se Abrahamu iyo story sindi wisubiremo cyane yatumye umugaragu we kujya kumushakira umugore w'umwana we icyo gihe Rebecca ya nyine niwe waje kuba umugore wa Isaka ariko ngo Isaka ntiyigeze yishima yari yaranapfushije mama we ariko ngo Rebecca je nicyo cyanditswe nagendeyeho kiryoshye ngo Rebecca je ngo yamubaba imaze umubabaro ngo amwibagize umubabaro yatejwe na nyina you know yabuze mama we ariko ngo Rebecca je amwibagize umubabaro normalement uko Imana yabigennye umugore yaje mu buzima bw'umugabo abaje kumwibagiza umubabaro abaje kwagura umuryango abaje ni umuntu wundi muwa mubonye amaraso mashya aje kubafasha kugira ngo mwaguke umuryango ube munini hanyuma umuntu abavuye mu muryango wundi ufite uburere na education zabo uje mu wundi muryango kenshi bahura bubatse defense buri muntu ya defendinze avuga ati okay hariya nonaha dushyiremo ikintu cy'igikuta kinini oh c'est faux no kuri ubwo bwoba bushire twubake nta rwikwekwe hanyuma izi ntambara zivahe impamvu ya hafi ni impamvu ya kure impamvu nyamukuru ni umuco tugira umuco
umuco aho umugore kera yari umugore w'umuryango, yari umugore uje kuba umuryango, papa umupapa w'umuhungu niwe wajyaga kurambagiriza hamwe n'abandi. Ni ukuvuga ngo papa wawe atashimye umukobwa kenshi ntiyazaga kuba umugore muri urwo rugo. So mu mico imwe n'imwe muraza kunyemerera habaho ikintu cyitwa umuco, hakabaho n'imico. Umuco nyarwanda nk'uko bisetinze ntacyo byari bitwaye pe, ni umugore ni gahuza miryango waje kongeza umuryango. Ariko hari utundi tuntu twitwa imico, utuntu twacagamo hagati tutari twiza. Mu mico harimo akantu kitwa kukazanura. Gukazanura ni igihe papa w'umuhungu yabanzaga kuryamana n'umukazana we. Muri utwo tuntu tw'imico ndiyo ndababwira impamvu aho zituruka kure, nubwo uyu munsi ubona ufite amakimbirane, ariko ni ibintu byagiye bikurikirana ariko ava mu mizi y'umuco. Nuvuga ngo umukazana yazaga ari konkibine wa nyirabukwe muri iyo mico yabagaho. Nuvuga ngo papa sebukwe yabanzaga agakazanura umukazana, noneho umukazana deja yaryamanye na sebukwe yamubereye umugore. Nababwiye ngo ntabwo ari umuco uzwi wa Kinyarwanda wemewe, ariko iri mu byo bita imico. Imico yindi yazaga ivaho ngaho bitewe n'ahariho hose. Noneho papa sebukwe iyo yabaga yamukazanuye akaryamana n'umukazana we, urumva deja umuhungu yabaga atishimye yuko papa yamufatiye ku mugore. Noneho mabukwe nawe yabaga abonye konkibine ni nk'umuntu basangiye umugabo nyine. Urumva ko umuntu basangiye umugabo ibyo ari byose, umuntu uwo ari we wese ntabwo wakwishimira icyo kintu. Yazaga rero yiteguye ati kariya kashyano nikaza kantwaye umugabo, kuko muri iyo minsi sebukwe ntiyabonaga umugabo we ko yabaga agiye kumusangira na ka kana kaje ari akana gato. Urumva mabukwe ari mu tuntu tw'uturimo n'uduki ari no gusaza, noneho umukazana akaza ari shapa ari umwana wa se za umwana mutoya nyine ukishyushye n'amaraso ashyushye, akaba ashobora kuba ari ukuntu umuryango uba perturbe. Aho ngaho ni akantu kamwe. Noneho ntabwo indi mpamvu rero igeretse kuri iyo impamvu yashwanaga n'abaramukazi be, nuko kera babaga batuye hamwe. Ni ukuvuga ngo hano yabaga ari muri uru rugo, hariya ari kwa muramukazi, hariya ku musozi abantu baturanye. Noneho umugore yari umugore w'umuryango afite ukuntu, kubera ko papa yabaga yanamukuzaniye bamuzanye ntimwigeze mubona umwanya wo gukundana. So ariko bigaza gufata umwanya muri ya mico navugaga, ntabwo biri rekoni utagira ngo abantu bose barakazanuwe, no ntabwo ari byo. Ariko ni imico, habaho umuco hakabaho n'imico. Je m'excuse kubivuga, ariko no mu mateka narabanje ndabisoma yuko aka kantu kitwa gukazanura kabagaho. Noneho aho bwa mbere mabukwe deja ntabwo akiri kumwe n'umukazana gusa, ahubwo yabaye umuntu basangiye umugabo. Urumva deja hajemo intambara, kuko afite ukuntu sebukwe yabaga avugira cyane kazana ke, akakabyinirira akavuga ko uriya muryango ari mwiza, akanajya gukwera umuhungu we. Noneho kera icyo gihe kubera izo mpamvu yajyaga atwarayo inka nyinshi mu rwego rwo kwiyemera nyine no kwerekana ko uriya muryango urakomeye. Noneho ugasanga ariho arasahura abamama, murabizi ko dukunda ibintu byo mu rugo. Mabukwe ntiyakwishimira ko bafata inka zose ngo mukobwa jana irirwa asakuza buri munsi, umukobwa mwiza. Muri mentalite, muri psychology, ntabwo umugore akunda undi mugore barata aho ngaho. Wamurata ari umwana waho hirya, ariko yaje mu rwego rwo kugukura mu mwanya mu mutima w'umugabo wawe. Umuntu wese ashaka kubaka defense. Ubwo ni hagati ya mabukwe n'umukazana. Noneho haje ikindi kibazo, nubwo papa yamukazanuyeho cyangwa se harimo akantu, hari ikindi kibazo hagati y'abaramukazi. Kubera iki? Kubera ko wa mukobwa aracyari muto, karacyari akana, karangana na ba bagabo. Urumva ba bagabo bari aho mu rusisiro bakibasha bato, ni ukuvuga ngo bajya gukina na ka kagore
kaje mu muryango wabo barakina ibintu bitaga gukina kera byo gushondana niba ariko twabyita byo gukundana utuntu two gutakinana gucokozanya turaho noneho muri twa tuntu two gucokozanya gutebya umugore wacu havagamo ko umwanya umugore ari kuba ari kumwe n'umugabo we deje umugabo yafashe umwanya yagiye kwa kanaka noneho bashiki b'umugabo bagashwana na ka kandi kaje gashyashya muri make araje agiye kudutwara sixe adutwaye abagabo adutwaye sixe ni uvugwa ni ugezweho ni nka kwa kundi abantu kera iyo babaga bafite abagabo umugabo ugira abagore benshi murabizi ko umugore muto niwe wabaga icyo gihe agezweho rero icyo gihe yabaga asa nkaho abarwa nk'umugore muto muribuka ko hari akantu kavugwa mu kinyarwanda ngo imfura na se barangana imfura na se barangana nta kindi ni kuvuga ngo niba papa yakazanuye hari ukuntu yakazanuye yagize na ba bandi aba umugore ngo ni uw'umuryango wenda yagiye ku rugamba hari akantu bakoraga kera niba yaragiye cyangwa se adahari umugabo cyangwa umuhungu runaka umugabo muri famiye akaza mu rugo yaza mu rugo agashinga icumu hanze byerekana ko mu rugo hari umuntu niyo yaba ari umugabo w'uwo muntu mu rugo aje ntabwo yashoboraga kwinjira n'importe comment rya cumu yashinze hanze byerekanaga ko there is someone in uri mu rugo nyine uri kuba ku rugo ko umugore n'uwo muryango aho ndiho ndavuga umuco hanyuma urumva ko uwo muntu yabaye uw'umuryango kamema aho aturuka harimo ikibazo kenshi ikibazo muzakirebe neza kiba hagati y'abagore ntabwo kenshi kiba hagati y'abagabo kiba hagati y'abagore baramukazi abagore nyine hagati aho nicyo kibazo psychologiquement parlant babaga bafite ikibazo cy'uko hari umuntu bajwemo hari umuntu waje agiye kugerwaho abaryane sixe aho ngaho bose bagiye guta agaciro ariko nyuma y'igihe runaka ukabona aramanutse havagamo rero muri izo abagore barakaye abagore basebanyije niho ya magambo yo kunegurana niyo bya bindi byo kuvuga ngo yatwaye inka yagabanyije umuryango iwabo batwayeyo byinshi ariko hano iwacu nta byinshi bazanye niho havaga bya bindi byo kuvuga ngo reka turebe nawe ibyo azazana kugukorera audite bavuga ngo yazanye iki se ko iwabo basabye inkwano n'uyu munsi birahari inkwano ya miliyoni ebyiri zari ziki uretse tuzajya kureba ibisorori yazanye bakatangira kugusotora utwo tuntu twose uyu munsi muratubona ariko dufite koze ituruka kure mu mizi yuko babaga like araje ariko twubake defense nko muri iyi minsi njya ndeba abantu ni ukuri gupfa namura mu kazi wawe kintu ni ibintu bya feke cyane byo kwigana abantu ba kera kuko nta mikazano rihari umugore ntakiri w'umuryango ngo bazatera icumu hariya wenda hari aho biba ni satani nyine ariko ibyo ni ibisanzwe ubwo bwoba nta buhari muri iki gihe nta buhari so ibyo byose tukavuga ngo aho kugira ngo umugabo ajye gutanga biriya nyine kuriya kuntu mu muco wa kera byameraga bakajyana umutima wose inka zose zaje ngo ngaho batwayeyo inkwano ntago babahaye indongoranyo urumva dukonflikti uraho twatwayeho inkwano ntibaduhe indongoranyo indongoranyo ni inka bazanaga yazazindi bakoye yabyaye donc kuza gushimira utubazo tw'umuco twabaga turi hariya hagati dupendinga nitwo twabyaraga amakimbirane hagati ya mabukwe n'abakazana n'abaramukazi n'umukazana n'abaramukazi be hanyuma iyo tension igatuma bamunegura nabo bubaka defense yo kujya birirwa bamuvuga ariko hagati aho ngaho ni na bya bindi ntaboze mbabwira by'ubusambanyi byabagamo bwinshi cyane urumva umugore wawe n'aba baramukazi ntabwo babaga kuba n'abaramu hari baramukazi umugore yakinaga n'abaramu kurusha uko akina n'umugabo we ako kantu mu mico myinshi karahaba umugore ntiyateguwe ni naho hava ya myuka yo kuvuga ngo ni gute umugabo ngo atantegura atambwira neza nyamara yagera mu buhanze akavuga neza ni umwuka uturuka iyo hose wo gucitingana waba guhari kuko umugore we bari baramubwiye ko umugore ari umuntu wo kubahwa ari umuntu nyine bamumuzaniye aritwararika ariko
yajya hirya mu nzu yo hirya agakina na mubyara we cyangwa na muramu we bagakina utuntu nyine two gukina noneho bo baza gukora sex bakayikora basa nk'abateguranye ukuntu bakina ba baryohewe hakavamo ko bakundana cyane kuruta wa wundi uri mu rugo rimwe na rimwe bakanabikora byo kwibagizanya no guhimana yo kuvuga ngo kariya karaje reka tugahime noneho umugabo we tumugumane you know no guhimana byabaga birimo ariko byose ni ukuri n'umuzi wa satani umugabo agomba gusiga se na nyina akaza kubaka umuryango mwiza ariko separation iteka ntago yoroha kutandukana kuvuga ngo umugabo aratandukana na se na nyina na bashiki be systeme y'ahantu babaga ubuzima maze 10 hekera barongoraga bakiri bato ubu uyu munsi ni 20, 30, 40 ibaze belief system z'umuntu ufite 40 kuza uyu munsi wa none wowe muhuye mukuze ugatekereza ko ugiye kumuhindura pe ukumva ugiye gutanga amategeko umuntu wabandi yari yaramenyereye koga rimwe mu minsi 3 ubu nk'ubu gatangira ukamugeza noneho uranamusimbukije uvuga ngo ajye yoga kabiri mu gitondo na nijoro amategeko mashya guhindura iteka guhindura belief system guhindura imitekerereze biravuna ni etape itari kuye kuba ariyo gusuzugurwa tuza madame tuza monsieur iyo ntambara avec le temps nubwenge nubumana bishobora kutuma noneho kagakungu ntugashyiremo mwubahane nta numuntu uri bukazana urundi nta numuntu uri bujye kukinana na muramuwe ngo babyara abana basa bya bindi bazaga kureba umwana bagatavuga ngo uyu mwana arasa na se muntu ngo arasa na se muntu you know uribaza icyo kintu kuvuga ngo arasa na muramuwe cyangwa na wa wundi na sebukwe ariko hagataho ngaho sebukwe we nta kibazo ubwo asa n'umuhungu ko byose biba ari amaraso yivanze hari ahantu uva hari nahujya bisaba ko mwicara mugasetinga mukigishwa ikindi mukabiganiraho tufite ahantu tuvuye tufite n'ahantu tujya icyakatatu wenda nubwo nadutondetse ntazi uko nadutondetse ariko tube flexible twe gushyiramo imbaraga nyinshi ntabwo umwana avuka ngo yuzure ingobyi si mu minota 2 muri bugira ibitekerezo bimwe umwe yavuye ikantarange undavika ntarange kugira ngo duhurire hamwe tugomba kugira igihe umwanya imitekerereze igihe tuzahuriza imitekerereze igihe tuzahuriza ibintu yishyizemo yariye ibiryo bamugaburiye amashereka yiwa biragoye kugira ngo muhuze sina ngombwa ko ajugunya ibyaho avuye byose oya hari ibyo agomba kuzana byiza hanyuma hakabaho akayunguruzo kitwa igihe kagenda kayungurura bya bindi birangira n'ubundi mugiye mutekereza kimwe mugafatira umwanzuro kimwe babana baje niyo mpamvu bavuga ngo abana ngo basana batuma ababyeyi basa kuko witegereza umwana ukareba papa ukareba mama ukareba umwana finally ako kaje gatuma aba bantu babiri uhita ubona basa none bagahita bavuga ngo abantu batindanye barasaho ya ni mu bana biba bigaragarira gusa na kera mu muco wasangaga barongora ababyara babo umuntu uraho wa hafi uwo muri quartier si nk'ubu ngubu ujya kubona ukabona vunduruje umuntu wiyo akaba aramuzanye ariko peu importe uko bimeze kose umukazana yubahwe mabukwe yubahiwe yakubyariye abahungu yakubyariye umugabo agomba kubahwa n'umubyeyi ni nk'umubyeyi wawe ugomba kumwubaha kandi agakungu no kumenyerana no kwinjiranamo cyane ntabwo ari byiza ugomba kumwubaha warangiza ukamwubaha nka mama wawe impamvu ya nyamukuru ya kera yo mu mizi rero yo icyo nayivuzeho nuko mu mizi inyuma y'umuco inyuma y'utwo tuntu tw'utuntu tubamo harimo satani reka nkubwire ngo kimwe mu bintu satani yanga urugo yanga umuryango kuko mu muryango niho hakomoka ibintu n'abantu mu muryango hakomoka ibintu n'abantu mu muryango havamo ba perezida mu muryango havamo ufite hari ikintu imana yabwiye satani igihe bakoraga amafuti muri edene yaramubwiye ngo wowe
n'umugore ishize urwango hagati y'inzoka n'umugore ya Satani n'umugore uzatanga undi umugore natanga Satani na inzoka nitanga umugore izamurya gatsinsino ariko umugore nawe natanga Satani ngo azamukandagira mukandagire kugatwe kandi muri famiye mu muryango niho umugore abyarira abazakandagira Satani kuko mu nda y'umugore icyo cyanditswe nibwo cyasobanuraga ko hari igihe Yesu azaza akaba ari utumenagurira Satani munsi y'ibirenge byacu cyangwa bye hanyuma natwe tukabikandagirira muri Kristo ariko dalantreta ikintu byari bisobanura nuko Satani niwe mwanzi w'urugo kandi bibiliya ikatubwira ngo umwanzi w'umuntu ntabwo ari uwakure nuwo mu rugo rwe n'umuntu we wa hafi mu rugo rero rwawe harimo mama wawe harimo papa wawe harimo mwebwe babiri kwanza abantu Satani akoresha ba mbere ni mwebwe babiri imyumvire yanyu mukananirwa kubyumvikana umuhungu akaza akamubwira ati wowe ntacyo uvuze mu buzima bwanjye ujye wumvira mama kuko mama wanjye niwe mugore wa mbere deja akaba ananiwe gukemura ikibazo cy'abo bagore babiri mu maso ye ariko umugabo w'umunyabwenge amenya gufata guhuza kubaha mama nka mama akubaha nk'umugore nk'umugore ntabagonganisha ariko ya magambo yo kumubwira ati mama mama urumva ni wowe uba uri kwisenyera urugo uri urafata abagore babiri ukabagonganisha ibiryo bya mama igitoki n'icyo kwa mama isombe ryo kwa mama mama wanjye yarazi ibi none ugasanga n'umugabo iteka arashaka ko umugore we arera nk'uko bashiki be bareze wowe ntago umeze nk'abandi bagore uhora ukompara umugore wawe n'abashiki bawe umugore wawe na mama wawe monsieur uri urazana amakimbirane mu rugo guhora ubwira umugore wawe ngo wagiye umera nka kanaka uri uramuha reference nyine nta bandi bakobwuzi abakobwuzi ni bashiki bawe abagoruzi nabo mu rugo ni mama wawe n'abashiki bawe ariko wiza mu rugo ngo utangire ubakompare umugore nakora ibi ariko wazagiye ubaza bakanaka wazababwiye bakakwigisha kwambara wazababwiye bakakwigisha kwisiga wazababwiye bakakwigisha guteka muri make umugabo ntabwo arasiga iwabo ahubwo abana ni wabo mu nzu niwe uri kugonganisha imiryango reka tubabwire ngo wabakunda ariko muhamahirwe n'uwo muntu mushyashyuje muri urwo rugo nawe hari ibyazi nawe hari uburere yigeze nawe hari ibintu agiye kwiga ariko kirazira biranabishye kubona umuntu uhora kubwira teka nka kanaka nabwo wambara nka kanaka genza nka kanaka iwacu reference ni iwacu yarangiza akagufatanya nabi wawe kukunegura no kugutuka no kugusenya ibyo bintu nta muntu n'umwe wabyishimira kubona umugabo wawe agufatanya na belle famille kukunegura kugutuka kukugaya no kukunenga ibyo bintu rwose bigomba guhinduka biveho bishire ako kanya so impamvu nyamukuru navuze ngo ni Satani akoresha abanyiri ubwite umugore n'umugabo umugore akaza ari nyirakigunu afite umutima upfunze adashaka ko mabukwe bagira ikintu bamuha adashaka ko iwabo w'umusore bashiki be ntagira ikintu yongera kubaha like ufite ubusambo no gushaka kwikingirana aba mama natwe no kuri twisubireho iki kintu iyo belief system ubwoba twaje dufite kubatse defense hagati yacu na mabukwe hagati yacu na belle-sœur no take it easy bafate nk'umuryango bafate nk'inshuti zawe bafate nk'abantu kuki wanga ko umugabo wawe yafasha umuryango w'iwabo n'umugisha kuri wowe abo bakuze b'abana bawe n'abavandimwe be kuki wumva ko bakwambara ubusa kuki wumva ko bagira ikindi kibazo umugabo adashobora utamukundiye nyina ntabwo uba umukunze nawe ari wowe batagukundiye mama wawe muribuka story twitwara ibonye yarapendinze aho umugabo yabwiye umugore aramubwira ati sheri mama bari ahantu mu kirori ati ngiye kureba mama umugore aranga mama wagiye kumureba mama mubiki azi ngo ni mama w'umuhungu kumbe mabukwe we umugabo yavugaga mabukwe yarari mu bitaro bisaba ko amuha n'amaraso bisaba ko yari yakoze accident ikomeye umugore ararakazwa n'uko umugabo yagiye kureba nyirabukwe nyina kumbe mu gitondo nibwo yaje kubimenya ati wa mumama umugabo wanjye yavugaga yari mama we bwite ako kantu kadukojeje isoni it's a shame ku bagore twese kubona ukuntu ushobora kurakazwa n'uko umugabo wawe yatabara
mama we ukumva ariko ngo igihe abaye mama wawe akaba ari bwuvuga ngo twihute twihute tugende kureba mama mama kuki wumva ko mama wawe atari mama wawe wowe ugize ikibazo musaza wawe ntiyagutabara kuki wumva ko umugabo wawe atatabara musaza bashikibe gusa ho hagati akaba ikibazo kitwa dosage na balancing nicyo kiba ikibazo ko ari gihe umugabo agenda ubushobozi bwose akabuhi wawe akibagirwa abana be n'umugore we akonako turakanenze nakantu kabe ariko nanone natwe bagore niba tudashaka ku mugabo yinyagambura akunde nyina ajye gutangira kumufasha mu tuntu turaho mwibutse umubwire uti mama wawe akeneye kuba usheri mama wawe akeneye igitenge abashiki bawe umeze nabi umubwire umubwire uti uyu n'uyu n'uyameze nabi tubafashe iki ariko kwisanga si ugusanze ibyo usanze baramukazi ba belle-sœur na ba mabukwe namwe aho muri mwinjirira muri urwo rugo mushaka gusenyera basaza banyu n'abakwe n'abahuma makosa imagine ari urugo rwawe imagine ari urugo rw'umukobwa wawe mwimagine nk'umukobwa wawe ntumufate nka muramukazi wawe umuntu uvuye hirya ya mpamvu twavuze yuko kera bakazanuraga ntayihari nubwo musangiye umugabo wigira ubwoba umugore we agomba kwambara neza agatura mu nzu nziza tugeze mu gihe aho mabukwe n'abaramukazi baza bareba iterambere umuhungu wawe agezeho ntibishimira umugore we bakaba aribo bashobora no kumupangira ati uriya ntabwo akigezweho ntazi kwambara ngo nutwereke umugore mwiza turabigaye uwo ni satani ukoresha abo mu muryango kugira ngo asenye ingo impamvu ya kera kure kure ni satani uhereye muri Edeni ntiyigeze yishimira ko umuryango umeze neza yaje asanga umugabo n'umugore bimereye neza aza kubatandukanya no kuzana icyaha hagati muri twebwe rero umuntu wa mbere satani akoresha ni banyiri urugo mwebwe mwembi umugabo n'umugore umugore waje afite imyumvire ya gitindi umugabo nawe waje afite imyumvire y'ubwana no gukunda iwabo cyane ariko hagati aho tu balancing umenye ngo ngiye gutangira urugo ngiye gukora vision y'umuryango unkomokaho na wa wundi wubahe ari kushyireho limit twese tube maso hanyuma iki kintu kiri mu mwuka cy'intambara yayo hagati y'abaramukazi wowe utarasha kuri kunyumva bisengera umugabo wawe aza bafite abavandimwe ntiwongere kandi gusenga ngo icyaguha umugabo udafite ababyeyi ngo udafite nyina n'abashikibe no icyo kintu se demoniaque uri umugome niba wifuza kuzashaka umuntu wababaye utagira ababyeyi utagira epfo na ruguru kandi ibyo nabyo ubwabyo ntibizakorohera kuko niba atarigeze nyina azakurwara na ya ndwara duhora tuvuga hano ya dependance affective ntabwo wowe uzamuhaza urumwe azifuza abagore benshi kuko mu mutima we harimo gap ya mama we so ntukabyifuze rero kubona umuntu utagira nyina byaba ibyago wanababara umubonye atagira mama ariko ntabwo yaba impamvu yo kuvuga ngo uyu ndamwemeye kuko adafite mama we uri umugome pe iyo rero yari imyumvire dufite yari imico yari hari ni ubusambo ni ubukene ni ubutinde ariko muri iki kinyejana tugezemo ni mwemere turwaniye intambara neza mabukwe ni mama aba belle-sœur baramukazi ni bakuru bawe ni barumuna bawe hanyuma mube abasirimu nanone mwe kuzana ibintu bya rukururana no kwinjiranamo bya bintu by'udutikutiku two mu muryango oya mube abantu b'abasirimu mukundane gisirimu tuntu two kugendagenda mu bikoni byabara mu kazi no kwinjira mu mashuka mu magarderobe kwisanga si ugusanze ibyo usanze kwisanga mu rugo ngo nuko ari urwa grand frère wawe cyangwa ngo rwa musaza wawe ngo kwa murumuna wawe utangiye kwinjira mu byumba no mu bikoni ucungacunga ibintu byose ko mutakoropye aya makaro amaze gusaza no di respect ubaha umuryango w'abantu bahe umwanya nabo babeho baryoherwe benjoyinge muramukazi wa rapostinga akantu ukajuga umwanga satana aba yagukoresheje burya rero tuba abana b'imana twe gukora ibiraka kwa satani byo gufasha satani kudutera no gututerera imiryango yacu koze ya hafi nayibabwiye ni umuco ni belief system ni ubwoba ni ubukene ni ubutindi tututu biragatsindwa ariko impamvu nyamukuru umuryango ni umuryango twubaha ababyeyi tubarwaze tubakunde baramukazi bacu n'abavandimwe bacu ba mabukwe ni ba mama
umufate nka mama wawe umwubaho umukunde nawe yarabyaye yarasafarinze yaciye mu buzima butandukanye ashobora ko hari utuntu ajya gukorera ubona tutari twiza ariko mwumve nk'umubyeyi wasufuye mu buzima bwe yahuye n'ibibazo byinshi bituma agira umutima umubonano uyu munsi so bimwubahire ese abaye mama wawe abaye mama wawe akaba umutindi wajya wirwa umutangaza ahantu hose mama meze gutya nubwo tubizi ko hari abantu bagenda bandagaza ba mama wabo ariko nabyo turabinenze so ndabashimiye cyane yari ikiganiro kivuga ngo intambara za ba mama ubukwe zivahe kandi tuzishakira igisubizo duhindura imitekerereze duhindura imitima yacu nimugira ubwoba mabukwe ni mama muramukazi n'umuvandimwe murakoze cyane.